Twongeye kubasuhuza abakunzi ba Karuhura TV. Uyu munsi twishimiye gutumira pasiteri kubw'impanuro cyangwa se kubwo kugira ngo atuganirize. Uyu munsi ntabwo ari bubwirize, nubwo ibyo tugiye kuvuga n'ubundi bifite aho bihuriye n'ijambo ry'Imana. Pastor ndagushubuje. Nakwikirije cyane Samuel. Nkora Imana abane nawe. Namwe muhorane kandi. Yego, dusaba abakunzi ba Karuhura TV ni nk'ibisanzwe ni ukudutera inkunga. Iyo tuvuze kudutera inkunga pastor, hari igihe abantu bagira ngo dukeneye amafaranga, yego nayo n'ay'ingenzi, ariko iyo urebye video ugakora kuri ugakanda subscribe, buryo uba duteye inkunga. Hanyuma iyo wanditse comment uba udufashije cyane. Rero ntago bigoye kandi ntago bihenze, kubw'umutima wawe ubishaka birashoboka. Pastor rero uhawe ikaze hano, twagutumiye. Hari ibibazo bigera nko kuri 2 cyangwa 3 abakunzi bacu bifuje gusobanukirwa, ndetse muri rusange abantu bashaka kumenya. Ikibazo cya mbere, dushingiye kuri wowe n'abandi tubona, nkanjye banyigisha mu gice cyangwa se banyigisha inyigisho z'umubatizo, nabwiwe gahunda yo gusenga nkumirije, ariko abakunzi bacu harimo abibajije ngo ko Revera Pasiteri Karuranga we iyo asenga adahumiriza. Ese twishimiye kugutumira kugira ngo byibura uyu muntu wibaza iki kibazo hatoya kitazamubera ikigusha yibaza kuri icyo kintu, wadusobanurira ni iyihe mpamvu bamwe basenga bahumirije abandi ntibasenge bahumirije? Ibyo tuza kubihuza n'uburyo bumwe bwo gusenga tugakinga inzu, amadirishya, hanyuma tukabona gusenga. Abandi bajya gusenga ukabona ntibakinze za nzugi n'amadirishya bagasenga. Nuvuga ngo wamaze kumva icyo tugiye kuganiraho. Ni uburyo bwo gusenga, umuntu akwiye gusenga ari he, yitwaye gute mu magambo make? Murakoze cyane, ubajije iki kibazo cyiza. Yego. Bishoboka ko mugani wawe abantu benshi babyibaza, impamvu hari bamwe bashobora kuba basenga bahumirije, abandi bakaba basenga bareba. Ni ukuvuga ngo mu by'ukuri ndumva nta hantu muri Bibiliya hashobora kuba handitse ngo nimujya gusenga musenga Imana mujye muhumiriza. Gusa iyo twiga nk'uko bivuze, ndibuka nanjye niga igice, uburyo watwigishaga mwarimu wacu yatwigisha atubwira yuko mu gusenga tugomba gusenga duhumirije. Hanyuma aradusobanura ngo impamvu mugomba gusenga muhumirije ni ukugira ngo mu gihe murimo musenga hatagira ikiri buze kuza guca imbere yanyu mu gihe murimo musenga mureba, kikaba cyabarangaza, kikabatesha umurongo, ndetse mukaba byatuma mwakwibagirwa naho mwari mugeze mu gihe cyo gusaba Imana. Kuko gusenga ni ugusaba. Yego. Tuba tuganira n'Imana. Yego. Hanyuma rero bivuga ngo uko guhumiriza bibasha kudufasha, cyangwa se batubwiraga ko bibasha kudufasha kuba twabasha kuganira n'Imana neza nta biturangaje. Yego. Bikaba ngombwa ko batubwira ngo tujye dusenga duhumirije. Ariko naje kureba nsanga ko gusenga umuntu ahumirije no gusenga umuntu areba byose ni ugusenga. Utaragera wenda aho ngaho cyane ko niho nkeneye. Yego. Ariko reka mbanze ngo usubize inyuma gato. Yego. Wiga inyigisho z'umubatizo, wigishijwe gutyo umaze kutubwira. Yego. Uraziga, urabatizwa, idini wabatirijwe muri gumamo, urakura, uba diakoni, uva ku budiyakoni ugera ku burevera. Ubwo dusimbutse ibintu byinshi hagati aho ngaho. Yego. Wageze ku burevera ugisenga ugihumirije? Ntabwo nari gisenga gihumirije. Yego. Waretse gusenga uhumirije ryari? Ni ukuvuga ngo uranyanganira ko ndagira ngo dusobanukirwe. Hari amagambo Pawulo yavuze. Yego. Aravuga ngo nkiri umwana nakoraga nk'abana. Yego.
none ndi umuntu mukuru nkora nk'ibyo abantu bageze gute bakuru. Ni kuvuga ngo iyo tukiri ku gice tuba turi abana, yego, ariko noneho uko iminsi igenda yicuma turi mu rusengero, turi mu itorero, dukomeza kwigishwa, dukomeza gukura, niko tugenda dukura. Noneho muri kwa gukura niko ugenda usa nkaho imyitwarire n'imyifatire, kuko imyifatire y'umwana ntabwo ari kimwe n'umuntu mukuru. Ukiri umwana hari ibyo bamurinda, ngira ngo uri umubyeyi, umwana wawe hari ibyo ushobora kumurinda kugira ngo, kubera kubona ko bishobora kuba byamurangaza. Ariko ubu uyu munsi wa none iyo arimo kugenda akura, hari ibyo bimuhamuza akiri umwana, hari ibyo ugenda umureka kuko ubona ko yamaze kuba mukuru, amaze kumenya uburyo bwo kubijana. Ni ukuvuga ngo rero nanjye nkiri umwana numvishe izo nyigisho, nyine nzigishwa ndi umwana, ariko aho nkuriye nagiye ngenda ngira impinduka, kuko ubu uyu munsi wa none nibyo koko ushobora kugira gutya, waba urimo gusenga akagira ibiguca inyuma imbere bikakurangaza, ariko ndakuze nta bintu byo kundangaza bihari mu gihe ndimo nsenga. Niba mfashe gahunda kuvuga ngo ngiye gusenga, ni ugusenga, nasenga ndeba, nasenga mpumirije, icyo nzi cyo nuko ndimo kuvugana n'Imana. Nta kiri buze kundangaza, kiri buze gutuma ntavugana n'Imana yanjye ngo ngisabe icyo ndimo kwisaba. Yego, urakoze cyane. Ariko ngiye nigeze rimwe twari turimo turasenga turi mu materaniro, ndambuye urumva twasengaga duhumirije, hanyuma sinzi ukuntu byaje, ndambura amaso nyahuza n'umuyobozi wanjye, nawe mbona ari kureba iki nyikubajije, nyimaranye igihe kinini urumva. hanyuma mpita numva ngize isoni, mpita numva ko ubwo abonye ko ahubwo naguye. Wowe nka revera y'ubonye abari mu rusengero basenga bareba, ubifata gute? Ubu uyu munsi wa none babandi wigisha, abo nigisha, yego, ni ukuvuga ngo mu rusengero harimo ingeri nyinshi. Yego, haba harimo b'abana nahoze mvuga, harimo n'abantu bakuze. Ni ukuvuga ngo izo ngeri, abana bashobora gusenga bahumirije, ariko abandi wundi urimo gusenga areba, ntabwo ibyo ndibuze kumwibazaho ngo mvuge kuko arimo gusenga areba, kuko bishoboka arakuze, nta biri buze kumurangaza ngo nuko arimo kureba. Hanyuma ikindi cya kabiri gituma ntashobora kuba nasenga mpumirije, cyane cyane nkatwe turi abayobozi, kandi abayobozi tuba turebera abo tuyoboye. Siko bimeze, duhagarara imbere y'abantu benshi inshuro nyinshi. Ndaguha nk'urugero, igihe kimwe nari nyoboye amateraniro, tugeze mu mwanya wo gusenga, turasenga, tumaze gusenga barahumiriza, abo twari kumwe barahumiriza, n'abandi barimo basenga. Nyine iyo umuntu yasenze, urazi ko ahanini bitewe n'amarangamutima y'umuntu aratwarwa bitewe n'ibihe afitanye n'Imana. Noneho muri rya teraniro hakaba harimo umuntu waje gusenga ariko afite indi gahunda, yicaranye n'umuntu, yari umukobwa, yicaranye n'umumama. Arangije muri kwa gusenga nimo ndeba, kuko iyo turi mu rusengero tuba turebera babandi ngiye kubona mbona arimo arafungura ishakoshi y'umumama bicaranye. Umumama arimo arasenga, ntazi birimo kuba, ntazi bimeze bite, we yanahumirije nta kibazo, kuko niko byumva. Ndangije nibwo twasenze, tumaze gusenga, ariko nkubitana amaso na wa wundi wafunguraga ishakoshi, arabireka. Bishatse kuvuga ngo nza gusenga nanjye mpumirije, nkuko nyiri ishakoshi yari ahumirije, yari kuza gusanga ishakoshi ibyari birimo babitwaye. Ubwo nabyumvishe. Bivuze ku ruhande rumwe rw'abayobozi hari aho ibyo mubyemerewe cyane ko muba muri kukavaringa abandi. Bivuze ko umuntu ubibona cyangwa ubikora ntabwo aba yarasubiye inyuma cyangwa ntabwo aba yaraguye. Murakoze cyane. Kandi ndagushimye kubw'uwo mwanya muto ariko w'igiciro ukomeye cyane. Murakoze cyane. Kuko abantu benshi nyine babyibazaho bakavuga umuntu nasenga ahumirije, uwo niwe uri gusenga, umuntu nasenga ari kureba, uwo ngo ntari gusenga. Ugasanga nyine umukristo wa mwana aheze mu gihirahiro. Ese niba umuyobozi we yaramubwiye gusenga ahumirije kandi we yarambura amaso nk'ubwo buryo nge byambayeho, nkabona umuyobozi wanjye wari kureba, nkahita numva ko nyine yambeshye. Rero ndagushimye
urakoze kandi cyane. Imana iguhe umugisha. Urakoze cyane, nanjye ndabashimiye cyane inshuti za Yego. Karura TV, Yego, ukomeze mugubwe neza. murakoze. Urakoze cyane.